Nurupfu rw'umugabo w'umunyamahanga Philippe Restaurant yitwa Inkumburwa ihereye mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara ngo ho yapfuye amaze kurya ndetse no kwishyura amafunguro ngo yasangiraga na mugenzi we bari bafatanyije urugendo ngo ho yahise acika intege akicara hasi nkuko tubitangarizwa na bamwe mu baraho urumva ryo twamumenye bamaze imisi ibiri bavuye wacu bukavu uye no mugenzi we bari babiri urumva bari babiri bamaze imisi ibiri baje ne 15 bari kula hapa mangaribi esho bari ye nimugoroba bo mu gitondo bakagaruka kandi bakaza kurira hano isha umugumba gatangira ukurya bagatangira ukurya urumva umugurangiza ukurya umwe yanyuye ipiri munsi undi akanywa imitsingi baba hayo ubugari n'inyama nesho kandi bari ubugari n'inyama kuba yatangira gucubwira mu gitondo sasa bunkuza kukaruka kurya kandi mugenzi wabo akavuka ku ntebe yari barangiza ukurya akicara hasi mukwicara hasi akatarambuka akatafa gutyo kutubwiwe na twebwe nona bo bishaka ko nta kintu bari mukumuteka kubera umugenzi wagitwa mubajije umugenzi wagari kuvuga ko yari ameze neza nda kibazo yari afite hata ni wabo bahamagaye wabo nona bi wabo nabo baravuze kubona ntago nta kintu yabaye cyangwa nuko ubeshe muri kubesha ntago barabyumva neza na twebwe ubu ngubu tugere kubaza umugenzi wacu tumubaze neza turebe impamvu yapfuye mu noneho nuko atapfuyemo hano ngo hapfiriye ngo umugabo bamwe bari kuvuga ngo yarisize ngo ibiryo gusa amakuru mpamya no kuvuye kumuterura mu bavuye kumuterura bamuzana bamugezamo hano mu modoka bavuze yuko yarwuye mu kabaratishwe n'ibiryo hano muri Inkumburwa Nyabugogo mageze ngeho mu masaa sita nari ndimo haramunkunda amahoro n'umuntu uje arabivuga duhita natwe tumanuka duhuza nuko iyi modoka ya polisi ije kumujyana njyewe ntabwo nabihamya gusa ndakeka yuko nk'uko babivuze ko yaguye muri resitora cyangwa mu kabari wenda naba bamuhumanyije yego ko numvishe abantu bavuga numvaga ko bavuga ngo yararwaye n'umutima ngo yakoraga ajya yazaga kurira aha ngaha akajya gukorera kwa Mutanga ngapfuye mu kanya masaya saa ibi inzoga yazinywaga njyewe simbizi ndaje nsanga abantu bavuga ngo umuntu ari ibiryo arapfa nta bindi nzi ko mbonye abantu baza bareba se nanjye nkirebera njyewe nkurikije uko mbyumvise baravuze ngo umuntu ari ibiryo arapfa nza nirukanka nsanze abantu hano aha mu Nkumburwa hano hejuru ubwo rero sinumva ukuntu umuntu yarya ibiryo agahita apfa ndumva atari ibintu bibaho niyo bwaba ari uburozi ntabwo uburozi bwakwica umuntu ako kanya yaba afite ikindi kintu cyaba kimwishe umuntu yarya ibiryo yakaba yari uburozi uwo munota agahita apfa bakomeza bavuga ko hakorwa iperereza hakamenyekana ku cyateye urwo rupfu inzu nyine bitewe n'inzego z'ubuyobozi bakurikirana bakamujyana no kwa muganga bakareba ikintu kimwishe ku murongo wa telefone twavugishije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Kalisa Jean Sauveur ahamya amakuru y'urwo rupfu uwo muntu rero yitwa Patrick Nzeyi afite imyaka 34 bigaragara yuko ari umukongomani wo muri DRC Bukavu yageze mu Rwanda itariki 15 z'ukwa 12 so mu by'ukuri hari umuntu batangiraga twaka Kambara Ize nawe ni wo muri DRC rero muri make ubundi ba manager w'akabari niwe waduhaye amakuru we yagiye kubazanira fagitire bamaze gufata ibyo bafata mu gihe bagiye kuzana fagitire umuntu yaguye kubita hasi bisanzwe ntawamusunitse ntawagize gute aba aranapfuye nuko bamujyanye ku Kacyiru polisi yaje imutwara Kacyiru nta yandi makuru baraduha ngo ubwo nyakwigendera acikaga intege ndetse akabanza guca bugufi ngo yicare abanje kugeragezwa ubutabazi ubwo hahamagarwa imbangukiragutabara ngo babanze barebe ikibazo afite nyuma nabo bakemeza ko yamaze gushiramo umwuka ari bwo umubiri wa nyakwigendera werekezwaga mu bitaro bya Kacyiru ngo hakorwe isuzuma rya gihanga. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.